Mwebwe ntabwo mwari munkumbuye? Kamubwire ko nari ngukumbuye ku buryo utabyumva. Cyaza nawe nawe ngukumbuye cyane. Irahira shangiye, maze nicaye numva ndavuga ati oya, mpita mbwira ya ntare, ndavuga nti ndavuze ngo Mana kugira ngo Umunsi w'ubu nzabigeze uzi ukuntu nkunda kugenda usanga nabi. Cyangwa se Ko nakunaniye. Wallahi sinjye kukubwira ngo iki, wagira ngo imbwa muri gasi munsi y'ibirenge. Niba muri mu rugo nkora iki? Wajya Oya, utiga. se wajya wita ubusenge ko mba ndi mu rugo iyo ntafite wenda akandi kazi nagiye Ndamuhamagara. Guhera yuko wese reka Umujundi. tukanasangira. Ntabwo uzasohokera mu rugo. Wow, si wowe se turiya show mumbwire hehe? Ndaza kuza kuhapanga ningera mu rugo. Okay, nanjye rero mfite inkuru igize, umva. Oya. Abagabo bahure, umva n'abagabo bashyize ku ruhande. Ufite icyo mbwiye mfite. Inkuru ishyuwe ishyuye. Ubu nkabwiye. Oya. Urebe neza. Mbabarira. Cyakoze. Mbabarira, mbabarira, ndaringinze mutanshyushya ntarayivuga. Uri kukumva ngo Ndi kubira bigasha, mfite inkuru ishyushye ase kubona mutari kuramba uri kureba. Numva sinzi. Uri kumva, ariko mwabantu, ejo bundi narasohotse. Usigaye isohokana. Wowe baby, umva mubwiye hari ukuntu uba unaniwe, wumva erega namwe muri stress imbere yawe. Yahamagaye stress. By the way, ni joke, ariko numvaga nshaka kuruhuka, ndi gufata nyine akawayini, urabizi nyine. Abana bo mu bakire. Bose umuntu uri single, urumva nagombaga gusohoka, ndagenda mpura ni Uhura n'iki? Nahuye n'igisore. Queen yagiye mu rukundo cyangwa ibyo ntabwo ndi kuvuga, ntabwo ndi kwiteranya. Ni Queen. Ujya mu rukundo. Ndabonye none se arabizi basi? Yego. Ashobora kuba atabizi, kandi iyo yaba abizi ashobora kuba atanabyitayeho. Ni umutipe nyine uri aho ngaho. Mwaravuganye? Uwo Sha, ntabwo umuzi birenze, ntabwo umuzi birenze, twakoreye Wambaye ukamunyereka. Mbabarira. Ikintu cya mbere Icyo tubaza tubaza. Tubaza izina rye kuri IG beba. Witwa nde? Kugira ngo Kumenya. Atansi. Kandi bazareba bwana bw'ubukene bw'ubuhungu. Oya, ni nashaka baby, nashaka. Aha. Fasha. Okay. Kuko Nyereka. seko mbona ntari bumwe. Yitwa? Tesi, ntawe ndi bumwe. Aya, tubwire. Hamaze mureba, oya. No. Oya, ni ngombwa nyine nagiye kubereka umusheri wanjye. Nunze ukuntu twereka. Nyine ngiye kumubereka, ntabwo ndi bumuhe amazina yanjye ngo mujye Okay, nanjye nagiye kumwereka. Kumva amazina ye. Bite bite. Man, nta nubwo Twebwe nshaka. ni kwihisha ko tureba abantu twereke. Wakira, wakira. Queen, iki se iki? Reka nyerekere ku. Njyewe birandenze. Uriya muhungu niwe wakunze. Sha, biratuma ungarikina abaye mvugisha ukuri. Papa wazamwemera? Se papa wanjye niba bazakundana cyangwa ni njyewe? Agaragara Ntacyo atwaye. nk'abakene. Ariko. Ntabwo ari ku rwego rwacu. Nese kuba ari umukene ibyo bivuze Nta kibazo. iki? Umva. Ntacyo atwaye. Yego, nabivuga gutyo kandi. Rata ntacyo atwaye. Wowe nicyo kintu uhora unca intege, ese undi ubona nzakundana nawe na ryari? Hey, tuzaba lesbienne si byawe? Reka ramfuhira rata. Ntacyo atwaye. None bari kugufuhira kwe. Nawe kugufuhira ahubwo uyu muhungu yego ntacyo atwaye. Ahubwo se we yakwemera? Ahubwo ndabona Wowe utanyemera se? Uzi amafaranga. Ntabwo gusa wa nta nyine Iyo umuntu muberetse. afite amafaranga ibintu byose birakemurwa. Arabibona, ariko nawe urabizi si Ahubwo ntabwo nimba ukifite ko amafaranga. yamukunze nyine afite kumukunda umuhungu nawe ku byiza no ku bibi. Of course, ni itegeko, ntabwo ngomba kumwinginga. Eh, anyway, ariko itegeko. ntabwo turavugana birenze, twaragiye turahura, nyine amakuru amwe, nyine utuntu turi aho, amana nimero ye. Rero ubwo ibindi ni njyewe ugiye kwikorera umuti. Aho nkubwire kwe, hari inama nungutse. Uzamutumire cyangwa umubwire aze hano nyine, aze ahangaha arebe ahantu uba, ntabwo uba umwana minisitiri ufite amafaranga. Of course Ahubwo se wa mugabo Ushobora kumukorera. Jyewe ngiye kuzamuha aze hano mu rugo. Turi babiri twenyine, noneho uriya ntuza ya ntare yanjye mpite mubwira caho shaka ahantu ujya. Ari njye gamutuma guhaha ibintu biri butinde. Ariko n'ubundi nawe si ubwo erega aranabizi, si we ntiyabibonye? Erega yarabizi, byarananiye, gerageza no kubigaragaza, numva isoni zirangije. Gusa nzahita gusa mugari mfite amafaranga. Mba ahantu heza, mfite inzu, mfite imodoka, ndi umwana wa minisitiri, si ubwo azanga ashingiye ku ki? Nibyo mubwira nyine. Nanabonye n'agasore kari aho gaciritse, usika kanywa n'utuntu utuntu twa makeya byataye. Mama, oya, ngiye byanga bikunda ngo kumutumira. Ntego bikoreweho. Bonne chance. Shambabarira. Honorine, amakuru? Ni meza. Meze neza? Yego, umeze neza. Ah, Honorine, maze iminsi mbona raporo nkabona ntabwo urimo gukora akazi neza. Ni ufite ikihe kibazo? Nta kibazo mfite. Ikibazo Sinkoreze ushobora kuba neza. ugifite, kuko akazi ntabwo karimo gukorwa neza. Ndasanga rimwe wicaranye n'abakiriya, ubundi nkabona ntabwo akazi kagenda neza, kandi ntabwo ari cyo kintu nakuzaniye. Kuri mu mbabariye, byabaye rimwe, ntabwo bizongera. Oya, ntabwo ari rimwe, kuko bimaze iminsi, maze iminsi narabyihanganiye, ariko ubu nafashe icyemezo. So ujye muri finance bakubarire amafaranga yawe, uceho utahe, nta kazi ugifite hano, sawa? Mbabariye mukampa amahirwe ya nyuma. Oya, amahirwe narayagerageje ariko byanze, nta kindi, umwanzuro nawufashe. Ndabigenza. Allo? Oui be. Sha, baranyirukanye. Ni ukubera ko nyine cyagiye twasangiye. Mu kazi nyine, urumva nta kavuyo, ntabwo aba ari sawa. Tubyihorere, tubyihorere. Allo? Allo, Queen. Amakuru se? Ko mpamagaye, namenyereye ko mpamagara amasaha ya mu gitondo cyangwa nijoro, ariko sinari mwiteze aka kanya. Ntabwo nabipfura kuguhamagara, ni itegeko, nagombaga kubikora. Ya, nta bintu birenze. Amakuru se yawe? Oh, numva ari sawa. Sha, nanjye meze neza, urebye nta n'ibindi mu rugo. Ndi njyenyine, sinzi ukuntu ngutekerejeho, numva naguhamagara nyine tu. None se waretse gusaba akantu kamwe? Ntabwo kagoye, ntabwo kagoye. Simbizi, ariko biterwa n'uko uri bubyumve, ndushaka kunyemera cyangwa ukamakanira. Yashaniriwe mu rugo, nifuzaga ko waza twaba turi kumwe, sinzi, ariko nasabaga. Ushaka nze kugusura mu rugo? Hari nde? Uba wenyine? Mere nka papa se ntaba ahari? Eh. Sawa, nta kibazo, ndagerageza nze. Ok, sanga nze nonaha. Waba ukoze cyane pe, waba ukoze cyane. Urakoze cyane. Yeah. Kanguhe location. Merci. Bye. Sawa. Thank you. Basi wazanye amasahani ntateguye n'amasahani ushizeho. Ema aka ngaka. Ariko ibindi mbikora igenda n'amazi. Zana amafoke yarizo. Merci. Wowe na mushiki wawe. Papa, karame. Hari inkuru nziza nshaka kubabwira mama. Turayishe. Si mubizi ko se hari ibintu nashakaga gukora. Nyine nashakaga gukora nkaba nabuze aho mbihera, nyine nkaba nabonye amahirwe y'uko bamfashe nyine nabaye nominated mu bantu bazajya gukina filime. Bafatwa nawe. Ngo kuki? Oya, subiramo tumve. Nyine Wabyumvise ibyo? Oya, ntabwo ndi kubyumva neza. Kurikiraho urambwira, ndumva ibyo ari byo. Nyine Nyine agiye gukina nabonye filime. amahirwe yo mu bantu bazakina, bazajya muri filime igiye gutangira gukina. Ko numva mushiki wawe akoma amashyi, muzakinana? Oya, we ntabwo ari Kugira umusaza wawe Urashanuka, urashanuka nawe. Kugira umusaza Tega w'umusitari. amatwi, ubusitari ki? Uyu nawe muri iyi minsi byo sindabimenya, sindamenya. Yaje. Yaje, Yaje. yatangiye. Nyine mama, nashaka kubibabwira nyine nagize Imana, ubu twakoze turi abantu 100 ariko bahisemo abantu batanu. Ndi kumwe na Chris, nawe tuzaba turi kumwe. Mbese ngwe? Ziba ariko yawe nukora no kuganira. Ibyo nyamubwiye. Ese mama, ikibazo kirimo ni iki? Mwongera gushanuka mu biki? Ese ubundi burezi ibi bya sinema ni ibiki? Ubundi se ubayeho kubera sinema? Ibyo bintu bitwa bya sinema sinshaka kubyumva, sinshaka kubyumva n'undi munsi kandi sinema. Ariko nigeze kukubaza ubu ibyo bintu wabivuganye n'uyu na buri Nanjye ndumiwe. Sinema se irakugaburira? Ni Mugabo. minerval ni iki? Kumana ese kuyikora gukina Oya. sinema ariko Reka. Si bazajya Sinshaka no kubyumva mu matwi yanjye. Erega mama, bahemba. Ziba ariko nabyo. Amafaranga. Bayamuhaye. Uri kuvuga ibyo utazi. Ariko se ubundi wowe urabizi? Ndashaka kubaza, wowe urabizi? Banza udusobanure. Oya, ariko wowe urabizi? Wazanye izo foto. Banza udusobanure, wowe Umwaka urabizi. wari kutuzana. Kandi utangiye kujya mu gikundi cya musaza wawe. Papa, ikibazo gihari, ikibazo kirimo kuba nakina filime ni iki? Iki? Kuba nagize amahirwe yo gukina filime, ikibazo kirimo. Ariko ibyo bintu bimaze igihe kingana iki? Bimaze igihe kingana iki? Bimaze igihe kingana iki? Ese man, ikibazo kiri? Oya, umva ibyo usobanura. Ese ko nta Bimaze nta kazi igihe kandi bimaze igihe kingana iki? Ibyo bintu twaricaye, turicara mu rugo, twicara n'umuryango, yewe ndababwira nawe uri mugana ntabwo ari heza. Ngusobanurira, nkubaza ibyo bintu ibyo ari byo ugiyemo by'itabi bidafite iyo biganye. Atuzanira indaya gusa zo mu kabare ngo n'abafiancé. Rero ngiye mubwire, mubwire ahubwo ngewe. Kaze mbibwire papa wawe none. Cyangwa nigeze. Bishire hanze none. Yewe nzababise rwose, kuko ngewe maze kundambira ibintu murimo. Mbabise, mbabise, mbabise. Akuse papa, ubu ngubu Prince kuba yajya gukina filime biratwaye iki? We- Ari akazi nk'akandi. Akahe kazi yabuze? Se akazi? Karamufasha muri Icyo nyine yakwicara hasi akarya imitungo yanjye, yamutunga. Mise si ibyo akunda. Ibyo akunda se, ibyo akunda bitunga? Urakunda ibintu bitagufitiye akamaro. Bidafite akamaro. Ubundi reka mubwire, ibi biryo bivuye muri filime, minerval yanyu iva muri filime, ifilime iza kumarira iki? Imyenda wambara ni iya filime. Abantu, ubuzima bwanjye, nanjye ndashaka kubaka ubuzima bwanjye. Ushaka kubaka ubuzima bwawe. Okay, rangiza ishuri, tuzagushakira akazi. Tuzagushaka akazi. Wa muganga wo hanze yemeye kumuha akazi narangiza, nyuma akajya muri oya. Kandi azaguha amafaranga meza. Hari igihe narangiza kwiga ayo mahirwe atagira. Oya. Oya, azaba ahari, twarabisinye, byararangiye ibyo bintu utakubwira. Kandi reka mbwire. Oya, zana pocket twirinde bya filime, ntabwo nshaka kubyumva, mureke. Ngaho Mureke. mujye. Dore uratuma papa. Yewe, mujye, genda genda. Iteka ryari ibibazo bibera ku meza ngewe byarangiye, niho ibibazo muba muduteze. Ntahandi hantu mugira ibiganiro wowe, ntahandi hantu ugira ibiganiro wowe, ntahandi ugira ibiganiro wowe. Byarakunaniye ibiganiro, izi ngofero ubundi tuba zikuye he? Uzaba star yewe. Aha. Ariko perezida, wajya ureka nibura nimugoroba turangije kuri akaba ari bizana ibyo bintu. Mama nawe. Mu gitondo, oya, dore papa wawe ntabwo yigeze anywa ikayi mu gitondo, yagiye n'umujinya. Ni akazi. Urumva ejo Mama. dore n'uno munsi tutaratangira no kurya da. Mama, Ibisi ni reka ibiki? mubwire. Oya, ibintu Nyine, perezida uzajya ubivuga mu mwanya wayo, mu masaha yayo. Urumva nimugoroba twiriwe hariya munsi nimugoroba, kuko iyo ubivuga se bivuze mu gitondo ngo za filime, za filime. Mama. Nta filime ushaka kumva we, zana mvuge twiriwe. Mama, reka we. mubwire. Ese wabanje ukamenya? Bireke. Nk'ubu ngubu. Twabyanze, papa yabyanze. Ushinzwe ko papa yava akava ku kazi arushe, afite stress, uzuye akazi ke mukamuvuna. Dore none agiye atanariye, urabona ari byo byiza? Ufashije iki se Oya, Prince? ntabwo ari Ko umusaza. adakamwe. Twabyanze, nanjye ibyo bintu none umva ndamushikiye ku bindi, ariko ibyo ngibyo no. Nuko nzi ko ari umuntu wagiye gushyigikira mu bintu se ikibazo Ubwo kiri nawe ko ubaye umubyeyi gito rwose aho kumukunda. Ese ko mbona wowe uri gushaka kuko umuvugira? Rata pe, ihangane. Ntabwo dushaka rero filime, ni uburara mushaka kuzana muri uru rugo. Aho ageze asigaranye umwaka umwe, ukavuga nako ni amezi make arangiza ishuri. Hari igihe njyewe Hari umugabo w'imbere agiye kumuha akazi, Da- none ukarebera amafilime, umwana afana ndi kubireba, reka reka, ntabwo Hari igihe uzabyemera. njyewe wazasanga noneho ndi n'umumansuzi. Ngo wiki? Wese Uzagerageze. abakina filime se ntabwo biga? Uzabikorera hanze. Aho ngaho urya n'ubu. Sawa, ndabirya niki? Umva, banguka zana foundation mbyirire. Babaje n'umugabo wanjye arayatariye kubera induru zabo. Mana, uwo mwana, mana. Utuye ahantu heza. Merci. Aha ni hose? Yego, ni iwanjye. Cyangwa ni mu rugo? Oya, ni iwanjye. Iyi nzu yose? Ese rero bikaze ntabwo gato cyane. Ni byiza cyane. Mwakiriza ikize? Fanta nta kibazo. Fanta? Kubera we ntabwo unywa inzoga. Cyanze ko twahuriye. Naho ntabwo ari njyewe n'abashatse. Mfa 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 mfa. Okay, nta bibi bari gushaka. Ya fanta ni gato. Iyihe nkuzanire kuzusubira? Ya Sprite. Wari uyifite, nzi ko ugiye kwituma. Aya ni filozofi zirimo. Reka nguhe keza. Azamugaruka ngo nta keya twaguhaye. Hano ntabwo ari kubiri. Arameze neza reka. Ya, ameze neza. Mbese ni gute umukobwa nkawe uba mu nzu nk'iyi ngiyi wenyine? Kubera iki? Ni ibintu bisanzwe ariko. Ni cyane. Ize. Ni ibintu bisanzwe ni ukuri. Aya ntabwo ari ibintu bisanzwe. Mbese ukora iki se mu buzima busanzwe? Ko wivuze se ubu ngubu akazi? Wenda Nta kazi mfite. Why? Yes. Ibise byose si ubikora he niba nta kazi ufite? Kera wenda nari ngafite narakoze. Ariko twaba waza nkakwereka nyine n'ibindi birenze. Nyine nkagutembereza mu nzu. Niba nakukunda. Okay, nta kintu bitwaye. Karibu. Se dufite ikihe kibazo ko mufasha? Umuhanda wo muri Ukraine. Cyafite igitanda cyiza basi. Merci. Karibu icare. Nicare hano se? Aho ushaka ko buri wese akucakurira. Hano ntabwo ari. Okay. Na Sandra rumeze. Nari meze neza wese. Cyane ni neza ntukuri. Twicara se tukaganira. Okay, nawe ariko nta kibazo. It's okay. Really? Yeah, numva meze neza. Ese ufite ikihe kibazo hano ko ari iwanjye? Mbese ubona ari amatipe gusa. Of course, ni bodyguard wanjye. Ntabwo arara mu nzu. What's wrong? No, it's okay. So? I thought nyine ko